Wabyumvise mubyeyi? Ntabwo babyaye, barabyagaraye. Ibintu bingana gutyo. Yewe, nibwo nabonye abandi barabyara, ariko ngewe sinabyaye. Icy'ingenzi. Naherekeje abandi. Icy'ingenzi byari birimo ntabwo babikuyemo, ariko kubera ubusambo bwabo reka tubashyikirize ubuyobozi. Mbese mwababyeyi mwe koko mwambabarira mukabibabarira? Tubajyane uzi ntibigiye kweri. Urahebye. Ndabihebye pe. None si wabibonye ukuntu byagenze? Ariko Suza, nubwo byitwa ngo narabyaye, nkaba mfite abana babiri b'abahungu, ariko sinabyaye pe, naherekeje abandi. Guherekeza abandi, waherekeje abandi, ariko nubwo wababyaye sha, wabyaye imbwa mbi mbi gusa gusa gusa. Ariko Mana! Bamariye kandi umva si ubundi fungura, ubundi tubanza turebe ikirimo. Inama. Dore sha, izi ni inoti Afurika, buretse. Bigenze bite bana? Mwekunda kugabanya. Bigenze bite? Nk'ubu yashwanitse wavuga kuri mubi. Oya, ngo bigenze bite? Ntabwo bikureba. Ntabwo bimureba. Ntabwo bindeba. None Se se kubera Afurika iki bitandeba? Ahubwo turagura iki? Oya, turakigurisha ndabumva. Ariko ibi byana byarananiye nabyo. Wahaba. Ubwo ibyo ni ibi mwambwira ibintu. Kandi mama wigiraga ibi. Mugikuyeho mbese ubusaza? Ntabwo ibyo bikureba, dushaka umuntu turakigurisha. Mwizera amafaranga arimo. Turayarya, none tugurisha igikapu. Mbese icyo ntabwo murampaho. Umushinga ndetse nkoramo, ndetse norora imbwa, umushinga wa mbere. Twebwe dushaka umuntu Murananiye turakigurisha. pe, murananiye. Wigendeza. Muragiye, ntabwo mumpaye. Funze tugende. Wowe ubu nushaka ibyo ubimaramo buriya bigi, ntabwo turajya. Nk'ibi byana. Ntabwo turajya hano saa 6. Arananiye, muri ibihwerahwere gusa, dore uko bimeze. Nigire mu nzu, n'ubundi nibwo rwanje. Kuko uri kunywa wenyine wa mugore we. Iyi nzoga iraryoshye pe. Ntaryoshye si uri ko natera amata. Ah, iraryoshye, ni iy'ibitoki ya nyayo rwose. Ubundi uramupimye kari kuduhereza akagenda, aramenya uburyo abakiriye ko bayimaze. Uramuhamagara. Hamagara. Ako nawe twakagombye kurya n'akanyama. Ntajya akaboga mw'iyi nzara wa mugore we. Ntabwo uzi ko mu nzara ari bwo barya. Aya neza, ubwo inyama ikiro ni 600, ubu twajya icyo ca 600, ubwo twinywera inzoga ya senyi. Ngaho tunywa inzoga ntahe nasinze, utahura undandaza. Ako ntidutandanagira nubwo uraba wasinze bwose. Ngo uhamagare uwo mupimyi bitwaye iki se? Ye, umupimyi w'ikirabo hajya mbere, hajya bamwitaga ndera. Numvaga nimba bamwita barumani, hajya ni barumani. We barumani! Wanjye. Ngo vayo wakira umukiriya. Urusumbu rw'ejo. Ntabitare. Dore ndi kubona yaje, none kuri gutererana abantu, ntabwo uri kubona ko twa Oya, ko naje ku kazi si. Yagira dushiriremo irindi, ngo uyu mugore ashaka kuva hano asinze. Gasimba batawundandase. Dushiremo irindi cyangwa wuzuze n'akadomoro. Zamuganishe yakuzuza akadomora, akaza akagatereka hano, ko ari byo byiza. Hajya yitwa nde? Uratora uruzi urwo ari rwo, umva yemwe. Yeee! Mugiye kunaho urugi musanze nari ndi kwikorera. Ayo mafaranga se? Yego, aya mafaranga ni umuntu ngiye kuyaha, ngiye no ku isoko, ariko nshaka kujya guhaha. Gira gira byo Gira, ku isoko gira. si birateye. Gira iki? Ego. Mana yawe! Fata. Ariko reba ukuntu mutangiye kucandura. Izi ngegera ntawe ujya he wakigoryi. Ndi kuguha ngo ufate ukanga. Wararutemye. Gira. Wese ni- Wifundura, wifundura, wifundura. Gira, duhereza amafaranga tugira. Ariko none se murangemuriye? Oya. Ogi. None se nkora iki? Nkibika? Gira wowe uduha amafaranga. Ni umuntu udagiha. Kikugurisha nyine, duha amafaranga. Reba izi mashini. Kiri ku isoko. Iyi mashini yindi ukoresha kana telekomande nuko tuyibagiwe. Undi Akarindwi. ari kurengeshura k'amafaranga Namusa aka karindwi none. Na karindwi akadomoro ukagatereka hano, nitujya turanywa tukisukira akadomoro kanini. Ubu iyi nzoga uraguze ahantu nyiguriraga kuri nyoni rimwe. Niyo mpamvu iryoshye. Hari akandi kabari wasangamo iyi nzoga? Wayarya ni kamwe ku 100. Ntako pe. Rwose njyewe niko nkora. Uzi ujaga kuzizanira ra. Nigiragayo. None se baruma ko ugiye kutumarira inzoga? Oya, ndayimara. Turamukata turagerengeshura. Barumani azana akadomoro, sibyo sheri? Niko turahawe. Naco barumani akarindwi kazana. Barumani yaje. Kugira ngo usukiremo. Gumya ushiramo, amafaranga garahari barumani ibintu birahari. Iyo se ni yanjye. Sinkuzuje. Byose byore nako ugasigaho. Za nyama zirorere gatereka ahangaha, si dupfa kukwishura, gatereka aha. Mbese abandi baraza aho n'abafite. Urarangura indi, none se baba barakuzanira amafaranga agatarama, barakuzanira amabuye. Abaye za zindi. Tereka ku meza. Tereka ku meza gutya. Uyu umugore ushaka kumomba. Umaze kuba jako. Kumunywe n'uwasi ni umunywe n'urasinda. Atasheri ntabwo nari nasinda. Oya musinde ariko. Abagashiri wawe none. Sheri we. Niyo mpamvu muri no gusomya. Bana amubyaho ndebera nk'iki umuntu ungana nkabagwa ku muntu. Nta gikapu canje ubonye. Igikapu se kigira amaguru. Bakinyibye. Worurara banyibye igikapu bati ndi gusoba. Yuvi wawe usobye se? Nanjye gusoba ndakirambika nuko barakiba. Icyo gikapu se kimeze gifite amaguru kiri kwiruka? Oya nicyo bya bindi bifite nyine amapine bigendaga biri kwiruka. Ariko subu ntago wandangira ukibonye ko. Subu wawe wari ugusoba. Nandi gusoba harari. Reka dare igihu. Kandi kirimo ibintu byinshi. Nukuri kindangira. Kirimo ibiki? Harimo amafaranga, harimo pasiporo, harimo ibyangombwa by'ubutaka. Ubu nari ngiye kugenda. Ayiga mana we, ariko ibicucu muragwira. Ubu warambitse iyo ujya gusoba ugifashe ugasutama, ugihetse ugasutama warurabi. Ubu si koko wambaye warabubonye bagifite ukandangira koko ubu koko ndabigira. Wambaye ukandangira. Urihombeye igikapu kirimo amafaranga, kirimo n'ibyangombwa n'ibyo by'ubutaka nimba ari n'ibisisiporo. Sha ubu si urakibona. Cyokomeza uciruke. Ndikwijyana ndikwigira mu kabande barampamagaye. Bandarara uri kwirukanka uri ugira igikapu ntagikura. Yewe dore ubucucu we. Ikintu kingana gutya kibyibushe, uziko ibintu bibyibushe nta bwenge bibaga bifite. Uzo rwarutwe rungana kuriya kuko barutemye mu bwareka. Niyo naba iyo nyigwaho mana we ibyo bifaranga shahu. Ariko rubanda ruracyo. Ntabwo mwacibye, ntabwo mucibye. Iyo bacibye uraza ukarebamo unodo ugafungura gutya ukarebamo utakubona abantu bacibye. Ariko zikari ibyo. Igikapu buriya reba twa tunyenyeri twa iyi bage uzi ukuntu nayibonanye mu mujyi. Yari umuntu ukomeye cyane w'umuyobozi. Reba wowe utazi iby'iterambere, utu tunyenyeri ukubona hano yari nijoro twakaga ukandagaho tukaga twanyigiraga tukaka. Umva imari y'abatari cyakujya gusura masenge wanje i Kigali, ikintu cyo nzagenda mpetse tumu umugongo. Ingo ubone nkaho ari ibintu byabaye. Nyine twishure nangahe ibihumbi none se ubu aya mafaranga ko narengeye ku isoko ibihumbi bingahe? Ubu ni ibiki mugiye gutuma nkora ku 10,000? 10,000. Mana yanje ndafata 6 urafata 4. Kirabona ikiza. Soma tubiri. Kari gupfa gufata iyi nzoga. Uri gupfa gutora. Wazanye urusumbu rw'ejo ra. Rusoma urwumva. Ngaho soma gakeya nyine. Njyewe niko nabaye, ntabwo zaba zari ibitoko. Ayatereka ariko. Ndagura. Uragura 7. Cyangwa amafaranga. Turebe. Mureke ntarongera. Yesu manyanga baromani we. Kutari ku kwa kundu usanzwe ugira ubundi ibintu byendereye none se nyina murahagera. None se baruma inzoga yacu ubwo kuyitanze nishura uko turibwira. Inzoga ndazifite ku bwinshi. Urazifite? Hariya muri koko zirimo. Rero mwigira ikibazo. Kugira ikibazo mwe. Ikibazo cy'inzoga niwanjye ndarutaze. Ndaza mu kabarute. Isomeye. Parido gato madamu. Reka none nibyo ndi kubona rero. Shere reka ngusomye. Ndi kubona munsi wazanye gake se. We hara muza. Ndi kubona nabyo rero. Chori. Ese wowe. Ese wambaye. Ni sheri wanjye. Wowe se wambaye ibiki? Sati biki. Nundi wawe. Itatu byihore. Ahubwo se mugere mugore n'akandi dame se ubwo. Ahubwo wowe uragura. Ahubwo wowe kuri kugura iyawe natwe kutari. Musome nta kibazo. Kubera iki? Ngeze wawe ugifite. Turapasura. Umenye ko nje bagiteruye. None nje ninde wakigejeje mu rugo? Ninde waseze igipangu? Ninde waseze igipangu ariko kiza? Mumbwira makeya we. Kugira ngo ugire icenda. Sibyo gashinga sha. Akogira ugutera abantu. Bare mureba. Oya nta kibazo. Ariko si ngombwa kubara ntimwayabonye umubare. Nereka tuyajane tuzayo tujyana. Umva murankoreye iki bariko njewe ndayani. Yari gishasha kiguraga ngahe we? Nta gihenda. Akaze ngoreke kujya ataduhenda bara mu rwo ruhande mbare mwuru. Bara mu rwo ruhande. Oya wo bara mu rwo ruhande ndabara mwuru. Undi bajyo narinjye. Uduhaye ngahe? Mbahaye 9000 byuzuye. Ubwo ni 9. Mana we umva murakoze ni nkaho nishimye iki gikapu nakibonanye abantu bakoma. Sawa ariko ntuzakijana mu muhanda batazaguha nyoko. Ha? Ibyo ni biki mutangiye kuvuga? Oya nyine ni kukubwira ngo yahinze bati bakufata. Bantu batagutera kaci bakijana. Wowe uzaza kijana nijoro nenda kukijana i Kigali maze njye gusura masenge none ngo ngwiki. Ngo bazaruhenye. Murakoze. Mana we. Dore imbwa wenda zihenze. Dore igikapu kinica oji. Kazindana kukibuga. Rero mumwe vuba chore muyimazemo. Uyu musome ariko nta rwago ruhari ikintu gusoma. Turi gusanya se wanywe. Ngiye ndi gusoma ku yanyu gakeya. Natwe rero turi gusoma ku yawe gakeya. Cyo urashanjuma. Ni izubara musubize. Ewe we. Chore ururare. Urugondoro. Mugupfa kuza muri Umenya inzoga. Turicara he reba ubu hano ndahicara amakwire. Iki cyangwa abantu basohoke barumana. Wambwere ko mutara. Mwereke amafaranga. Abantu mwe mwe. Dore amafaranga turayafite reba dore. Dore. Abantu mwe. Abantu basohoke. Abantu bagende nibagende. Ubwo bagiye baremwe yikaritsiye. Nabibonye. Uri kubibona? Eba nk'imeza y'abasenyuye. Nteberara. Wowe gira. Tuzanire umuruzuza. Ako nta no kuvuga ngo uyangaye. Byose shiramo. Kashiremo ntayo. Uri kwakira abakiriya bagoswe batagira n'amafaranga duhari. Abakire. Shiramo. Weyaho. Twebwe amafaranga turayafite zana. Ushaka uterura n'ikiduki ufite uzana. Abakire gusa si kandi. Shiramo. Ya aho. Genda mwana. Wakoze ko baramiyanje urukumi yamugenda. Nako kagire ko ufite amafaranga si. Nta ribi rwose ndi tayari. Ya. Kurukuzana rw'intuza. Zana rwa rundi rwira hepfo bavugaga. Babaruma. Nzanira nje rwa rundi rusa n'umuhondo. Nako nurworokera nabwo turarugira. Oya na jana rato ndamwiza. Wewe uramwiza. Ndamwiza jana. Nzane kuri rwa rundi rutukuye. Wabonye? Tugomba kuyanywa gusa tukayamara. Ushaka rwa rundi rw'umuhondo? Urwo rw'umuhondo. Kanze nguze. Dore maranje nyehera inzoga n'inywere. N'ubundi agahinda mfite ndeba ko gira. Mbe barman. Irabo yari ikaze rero. Rumaze? Oya ntabwo iwanjye zishiraga zirahari. Dore amavuta ari kuma njyewe. Nangwe. Wama nk'inywera akagahinda ariko kanyishe nkareba ko ndakira agahinda. Agahinda kagenda gatisikana. Akigiye wamwere. Kanze bami yanje natanyimara mukumfita. Wa umare amafaranga dufite si wayamara. Ugifite agahinda kiri kuza gusinda gifite agahinda. Uza amafaranga dufite ko wayamara wewe. Ahubwo afite akahe gahinda. Bo, barumandero. Si inzoga kiryoshera. Ya niyo kwinyoni irimo. Niyo kwiranye n'ibibazo byawe. Urataha tubimaze rero. Bimeze bite? Mbe barman rero. Reka tukubwire inkuru twiriwe mu munsi. Tuba tutoraguye urukapu. Tumaze ngo rurimi. Harimo iki? Amafaranga. N'ibisiporo. Amayenga data. Niyo mpamvu muje kunteza imbere none. Yari amafaranga ubonye dufite. Nayo twakigurishije. Twakigurishije umuntu nawe uruhije aduhereza amafaranga. Mbwire neza. Mureka mumbwire ariko ndabagurira. Ndabagurira. Ngo mwatoraguye igikapu. Twagitoragura cya kinini kinini cy'umukara kijya gusa n'umukara. Kirimo amafaranga. Kigiraga imashini 7. Utunyenyeri. Byarimo abantu utunyenyeri inyuma. Niyo mpamvu bashushe. Niyo mpamvu mushushe. Nicyo gikapu bukirihe. Wakigurishije. Wakigurishije. Naroka ngusetse. Mwakigurishije. Urugore rw'uruhiji ruba rwakirambitse mu nzira kuja gusohora. Rw'uruhiji. Ubwo si ni runini ntabwo n'akagore gatoya. Ni urugore rubyibushye. Rungana nk'urwo ngurwo. Urusiko ntari kureba neza. Byari rungana nka gutya. Rukirambika mu nzira ngo rugiye gusohoka. Me tuba turagifashe natwe tuja kukigurisha baduhereza amafaranga. None rero. Ubwo se babahe kangahe? Urikumva? Amafaranga baguha. Ariko runo rwagwa nanjye ndikumva rutangiye kungeramo. Ntabwo mwakagenda mukandangira ahantu mwakigurishije kubona ari amafaranga. Ushaka kukigura? Nakigura. Ubwo waduhangaye yaduhaye 9,000. 9? Tuje kwebwe tuje kumureba hari yakigurisha. Ubwo yaduhangaye. Baduhangaye. 15. Oya baduha 30. 30. 20 na muri kuyemera. Agira 7. Oya. 20. 20. 21 n'ijana. Oya ndabaha 20 na 200. Ongeraho veri. N'inzoga zose mwanyweye. Nta kibazo N'inzoga mwanyweye ndazishyura ko runo rwagwa ruraryoshye. Urazishyura? Ndazishyura. Bagenda batanyishyuye? Nawe tujyane mbese. Nawe turajyana. Turajyana. Aho aratugurira nawe urahanywa. Abakiriya sinibambura. Kandi nawe urahanywa. Nawe uranywa. Nsi niba ndanywa nawe ndi kwakira abakiriya. Nyine urahanywa aho turagura. Urahanywa. Twebwe tugiye kugenda akigure aho aratugurira nawe niwe uranywa. Nabanze ambwire niba go yimwanywereye niba arayampa cyangwa mumaze mwanyishyura tugende. Aho amafaranga banywera yose. Ndayakwishyura. Uranyishura? Ndakwishyura. None njyewe uraho njyaniye iki? Nawe ndakwishyura. Bo ngiye gukinga, tugende none. Ngo kinga. Hari ikibazo saka umuntu akajanye twakagarura? Nta kibazo, ugendane natwo. Sorry. Kakugezemo se? Ukamugezemo. Haguruka ariko. Ubwo tukujanye aho twakigurishije. Tuyaguha. Ubwo mugiye kuhatwereka uyu nguyu, uwo murayakimwaka mukigurishe uyu, mumusubize ka kandi k'igihumbi kimwe. Ngo nawe ushyira ibintu Tugiye mu kumubwira ngo byo tujyana. twisubiyeho. Tugende. Katugende, mupfa kunyishura. Yego. No. Naha. Abantu. Abantu. Bose ni abantu bari kuntahurutse. Zana cya gikapu nkwereke. Ngo ngwiki? Zana cya gikapu tukwereke. Nibagiriwemo ibiki? Hari ikintu twibagiriwemo zatukwereke. Gira vuba tutagukubita ubwo umuntu atanyoye. Ijute. Rwari rumeze neza. Zana. Warwenge. Zana kuraje twibagiriwemo tukwereke. Ni iki ni? Tukwereke. Mugikuremo ngifashe. Zana bya 20. Twishyure rero 20. Ni kiriya ra. Twishyura utahe. Ni iki ni kimwe watara? Reba two tunyenyeri two turi kukubwira. Kanze ndebe ko kanze ndebe n'icyangombwa. Byose birimo. Ibintu byose harimo na bisiporo. Harimo n'ibisiporo. Hajya ni 9,000 yahaye. Na muno harimo amafaranga. Yahaye 9,000. Dore rero duhaye 9 twabonye. Iki gikapu ni icyanjye. Ni icyawe. Igikapu ni icyanjye. Muri igisazi. Igikapu nakirambitse ngiye gusoba. Baruha nyine. Ngarutse ndakibura. Baba ushaka kwishyura cyangwa tuguhe nyuma. Duhereze 22. Njyewe mbonye igikapu cyanjye nari nakibuze. Ado 22. Mbonye igikapu cyanjye nari nakibuze. Ni ibiki muri gukora? Ahandi ari ibintu baduhaye makeya. Ni ibiki murimo njye ko ntaye gusobanukirwa. Wowe duhaye makeya. Wagira ngo byanasize. Izo nzoga igihe umuntu yazibakuraho. Kuba bada. Iki gikapu ngo niwe bakirambitse agiye kuhagarika. Abangaba bakinyuriraho. Twebwe tubonye ugiye kuduha amafaranga menshi. Rero bamaze kumvikana bari baje kumurangira ubakiguse. Ntabwo byumvikana. Njye natanze mu mpera icyo gikapu. Iki gikapu ni icyanjye. Ntabwo byumvikana madam. Ntabwo igikapu ni icyanjye. Twishyure vuba turitahiye. Tugenda bishyura hanze no kwishyura za nzoga twaze turi kumwe. Mbese ngo naba yanjye mu mpera nona yanjye we. Mu mpera nona yanjye mujyana. Kuko bana basinze bari gushirima none bakwishyura. Undi yaduhaye bahoze bari kumwe. Nanjye kugira amafaranga yaduhaye. N'abasanga mu kabari sinakuhabona. Nta n'amafaranga yaduhaye. Amafaranga yaduhaye. Ntabwo yabishyuye. Kuvuga ngo kimwangegera. Nanga imbwa zimenye. Nta mafaranga waduhaye ibyo tubikora. Uri kubasiga amatayi. Hari ukutabisha. Ego. Inkuru ubwo ko kizaba. Babanje kuba bafasha guca byagenze ute? Abase n'abana bawe. Abana bawe. Rata mama twahaha inyama. Ariko buriya mushobora kuba mwanywa inzoga mugasinda mukagira ngo mwandusha amahoro. Bireba mukecuru abana n'abana. Iyi nabanje. Bakoze abana nabanje ahubwo kubafasha guca Suzana na Reba ngashaka kuduha mama. Mureke ngusobanurire mama. Ikintu cyabaye. Aba bana baje bangurisha bakubita amafaranga 9,000 ndakibika mu nzu. None baraje mu kanya ngo mumpere ngo mwimba y'igikapu cyawe. None bagihaye uyu mugore ngo niwe nyiracyo. None ibintu ngenda myanda bigira gute ndabivuga ngo none yaduhaye make ko tujye kukigurisha ujye kuzame. Bakizanye mu rugo ndababwira ngo mugikuye he naho byari byacibye. None se niyo rukumva mana koko biranabeshya ngo nta nubwo bacibye. Basi niyo mumbwiza ukuri ko ari ikibazo njye nta nubwo mba nakiguze. Dore nguko uko nabushe, nguko uko nabushe. Bakizanye Dore ngiki. Dore ni iki ngiki? Oya nico bakizanye nakibonye. Ariko ngo harimo n'amafaranga. Ni n'amafaranga cyakora ntabwo byayakuyemo. Amafaranga byose garimo. Menshi abatamenye kuberaga bari kubera ko amadolari ntababimenye. Uretse ko akageramo. Ubwo si ubyumvise mubyeyi? Ntabwo wabyaye warabyagaraye. Ibintu bingana gutyo. Nibwo nabonye abandi barabyara ariko ngewe sinabyaye naherekeje abandi. Icy'ingenzi byari birimo ntabwo babikuyemo ariko kubera ubusambo bwabo reka tubashyikirize ubuyobozi. Mbese mwababyeyi mwe koko mwambabarira mukabibabarira ubwo ubonye ibyawe turabaha reka tubajyane mwababarira koko mufate neza ati tubajyane tubageze ku buyobozi. Katubajyane ubuyobozi. Uraningegera. Boyoma nimushakemo. Uringegera we. None si suza kuko uko byagenze koko. Gusa ibyo ni ibyo uri kubaza niko byagenze. Reba ngewe 9,000 byose natanze. Usi ntibigiye kweri. Urahebye. Ndabihebye pe none si wabibonye ukuntu byagenze. Ariko Suza nubwo byitwa ngo narabyaye nkaba mfite abana babiri b'abahungu ariko sinabyaye pe naherekeje abandi. Guherekeza abandi waherekeje abandi ariko nubwo wababyasha wabyaye imbwa mbi mbi gusa ibyo byo umva ubimenye ni imbwa mbi akasaga mbi ubu sinzabigenza nkuko.